tapfuna indirimbo tutapfuna n'ijambo ry'Imana bongere abadirimbyi badukubitira hagasezerero hanyuma utaranyurwa n'utarahaga ejo azaziruri hanyuma ahagire rimwe rwose nta kibazo ariko kubera ko ejo utazaza mu giteraniruri twakuzaniye ubutumwa bwiza indirimbo n'ijambo ry'Imana kuko ejo utazaboneka niyo mpamvu twaje na hano Imana rero imenya abayo ndagira ngo twihute turebe amagambo y'Imana ari mu rwa kabiri rw'Abakorinto rwa kabiri rw'Abakorinto ibice bitanu murongo wa cumi n'irindwi ibice bitanu murongo wa cumi n'irindwi urwa kabiri rw'Abakorinto aravuze ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya bya kera biba bishize dore byose biba bihindutse bishya amen reka dusubiremo inshuti zanjye ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya bya kera biba bishize dore byose biba bihindutse bishya murakoze cyane Imana ibahe umugisha iyo ari amasaha ya nimugoroba ntabwo umuntu yasoma impapuro nyinshi kugira ngo tutagukereza kujya kureba icyo uhengeka ku maziko ariko kandi reka tubanze duhengeke n'ibya roho tubanze tugaburire roho tugaburire ubugingo tugaburire roho mutagatifu ari byo jambo ry'Imana iri ni Pawulo warivuze ari mu Bakorinto aravuga ati yemwe Abanyekorinto ntimwibeshye nimureba hano tuganire tujye gutaha Pawulo yageze mu Bakorinto aravuga ngo yemwe Abanyakorinto ntagire uwishuka ntagire uwihenda ntihagire uwibesha mutitiranye ibintu tudafata inkoko tukayitiranya n'inkware tudafata inka tukayitiranya n'imbogo tudafata nyakabingo tukayitiranya n'urubingo tudafata abana b'Imana tukabita abantu b'Imana ahubwo ijambo riravuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo niwe uburi icyaremwe gishya tugaruka mu bundi busobanuro bw'ikinyarwanda ikinyarwanda kiragoye turiga ibyongereza tukiga ibishinwa tukiga ibirusiya tukiga ariko ikinyarwanda cyarananiranye n'abakavukire abandi umunyarwanda katusubiramo iyo umuntu akijijwe niwe uburi umukirisitu naho ibindi byose no turahambira bicika turahoma bihomoka turasudira bisuduka nimunyumva inshuti zanjye reka dukubite ikinyoma itari ryaturengana tukwerurire tukubwira umuntu ujya mu ijuru tukubwira n'uzapfa akarimbuka nicyo kituzanye ntabwo tuzanywe na danse gusa no turimo kuririmba ariko indirimbo zifite aho ziva kuko iyo umuntu akijijwe niho aririmba imana ikumva iyo umuntu yihannye ibyaha niho uririmba bikagenda neza cyane haleluya none Pawulo aravuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo hari ukuba muri Kristo no kuba kuri Kristo example hari ukuba mu mato no kuba ku mato hari ukuba ku nzu no kuba ku nzu hari ukujya mu modoka no kuba ku modoka haleluya tutitiranye ibintu nta munyarwanda udafite idini mu banyarwanda miliyoni cumi na twese dufite amadini ariko ndagira ngo mbabaze abibi bitoki n'aha ni bande barashya baretse muhumura gitifu ntabwo ari hano ngo arabajyana hari umwuka wera abirwamo niko ye imyumbati yina yibwana inkoko zo kwa Kaberuka zibwa nande hamfara nibande barabyara ibinyendaro n'abarusiyazi n'abanyakorenteze amvara
Nibande birwa badiha abagore babo. Saba nyamadini saba afite amazina babiri. Mumbare mumbare. Nibande birwa na nindaye hano mu gasantre bamanuka fu mu rwa matini. Nibande. Hamfa. Saba zinduka bajya gusenga ku cyumweru. Saba vuye mu masabato. Saba vuye mu amadini umva inzu zirahisha inzu zirahishira reka amabwire turi ku ijambo ryo kuba icyaremwe gishya kuba umukristo nyawe reka amabwire ikindi icyaremwe gishya ntabwo gishobora kuboneka hatabanje kubaho icyaremwe gishaje mu cyaremwe gishaje niho hapfuye icyaremwe gishya mu mupagani niho hapfupfunuka umukristo hagiwe mama ainya ta amvare ariko ubundi nta mwari muraho muracyariho amen turagira ngo tugukure mu byaremwe bishaje by'ubupagani tugushyire mu cyaremwe gishya cy'ubukristo hanyuma ejo bundi nunapfa tuzaze tuguherekeze tuvuga ngo uyu yari umurokore mwiza uyu yari umukristo mwiza yari afite imbuto nziza ibindi byose hasi to amvare murebe hano turebane mwikubi ku mutwe mwigira isoni kandi muri bakavukire nanjye umushyitsi sinagize isoni we kavukire niwe uragira isoni reba hano turebane mbamba nimwumve ijambo ry'uhoraho haleluya kuba icyaremwe gishya kuba umukristo mwiza Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Cyaremwe gishya. Navukanye n'abahungu babiri, umuhungu wa gatatu. Twese turagenda tuba mabandi guhera muri 80 kugeza muri 86 twakira gakiza. Tuba mabandi yakabuhariwe. Hey, wehe urimo kwiba ibitoki, ukiba amadegede y'abandi. Ubonye mu isoko ni kabutura koko bagukubitira kabutura igura igihumbi n'ijana twari amabandi burya mu bantu biba harimo ibyiciro bitatu harimo ingegera hakabamo abajura hakabamo amabandi abajura n'ingegera ni ba bandi biba udukoko biba igiti cyo kwa ntuza myumbati avoka ibisheke abona abajura n'ingegera ntabandi ijya muri urwo ngurwo ibandi nimwe ihagarika imodoka ku muhanda kuri kaburimbo ku manywa ikayisahura amanywa ava ibandi nimwe ijya ku mabanke bakiba amanywa ava ngurwo urwego twari tugezeho guhera muri 80 twiba turi abahungu batatu bava indi imwe Floriani, Fresiani, Nastani, MOC. Turama bandi yakabuhari. Kandi reka mbabwira ikindi nshuti zanjye. Ntabwo kwiba ari inzara. No, kwiba ni ingeso. Twibaga se data buki. Data kuhera muri 70 75 yacuruzaga hano mu gakinjiro ka Kigali. Ariko tukarenga tukiba ariko ndashima imana yankuye muri icyo cyiciro nawe ari wankubita iryinyo nawe ari wankubita umwase iri soko ryahani muhondo twaribaga twarama abandi yakabari ntagereza tutari tuzi hashwi kandi niyo twibaga iyi modoka zavaga ku cyahoze ari komine kuri komine hahoraga imodoka
bitaga ruhumba ngegera zazaga baje kudufata abapolisi he ruhumba ngegera iki gihe ubu ni pandagara niyo yasimbuye ruhumba ngegera rega ntakariho katahozeho imodoka yazaga yuzuye polisi no hejuru saa cyenda z'amashyaka kigashinga iwacu abapolisi bakagabagabana hirya no hino bambaraga imyambaro y'icyatsi n'ingofero z'imihondo abandi nka bane ku muryango wacu kugira ngo bazajye kudukuramo mana yanjye twararwanaga inkundura ikarema icucu rigatuhuka kugira ngo bazadufate badubohe badushyira mu modoka nabo babaga bakomeretse uru ruhu rwa ndi ku ijambo ryo kuba icyaremwe gishya uru ruhu rwo ku bikonjo ni nk'uruhu rwa gatatu rwamezeho kubera imirwano abadayimoni bari baraduhaye impano zo kurwana iri soko rya muhondo twararikendereje iyo twashaka kwiba mu isoko rya muhondo babiri bajyaga ruguru aho ritangirira undi akajyepfo cyangwa se umwe akajyepfo undi akajya hagati tugafata amacupa ya pirimusi icupa rya pirimusi tukayafata ari abiri isaha n'umunota twavuganye tukayajugunya mu kirere icyarimwe mu isoko ryateranye saa yine saa tanu icupa mukaritumbagiza mwese ko ukarihuriza mu kirere n'irindi ibimena bikagwa ku bantu bikabatemagura bakiruka aho bavuye tukayora amafaranga tukayora biruka urumva imana ishimwe yazanye agakiza inaha yesu koraha warakoze koraha wazanye agakiza haleluya ubu nje inaha nje mu ijambo ry'imana nje kukubwira ngo uve mu byurimo ubundi ari nka kera nari nakizwe nari kuza hanje kureba uko mukinga nkareba uko mukinga inzugi ubundi tukabonana amasaha munani saa saba za nijoro nimushime imana yazanye agakiza haleluya ubu ntabwo nkiba ndi umukozi w'imana apotre bishopu aposo ndi umukozi w'imana muhumure amen aya maso ureba ntabwo ariko twari duhoze twararicanaga twari kurayo ukibwiriza ukava mu isoko ukiruka ugataha ukava mu isoko utanahashya baravugaga bati bene vedasiti barahingutse hano hari umudiyakoni witwa munyabarenzi namubonye ari he nguyu uyaratuzi cyane uyaratuzi twararwana ayika mana korahana nanone yesu warakoze watuzanye agakiza amen nahoweho inaha wigwa waricikirije ngo ndi umukoboyi ngo ndi umujyama ukirwa ubeshya binaha ntago uza abajyama iyo bari bari ntago uza abakoboyi iyo bari bari twajyaga mu mirwano mu mabare tukiyenza abantu twanywaga izo tutarishya kubera kurwana warekura ikofe twahitaga ikiro umuntu yaricenga rigafata uruhu rw'umusatsi uru ruhu rukizinga rukavanaho n'umusatsi rukagarukira hano twari babi hafi ukize inkuba agira ate iyo ihene yagicaga ihene y'umuturanyi iyo yagicaga ikajya mu kwacu kona tukayisangamo ayiga mana twafataga ikiziriko tuti me tukayijyana mu rugo ku manywa tukayicana ku bahinzi twayigeza mu rugo nta kwigwa turagira reka icyuma tukayirya nyirayo iyo yasangaga ari twe twayijyanye ntiyazaga kugira icyo abaza arabaza ngo arare he yabaza akarara he twari ibibangu bibi
ariko Kristo ashimwe watuzaniye agakiza. Amen. Oh haleluya. Inzira ziwacu zijya mu rugo zari zarasibamwe nta muturage wari ukigeramo. Oya niyo twumvaga umuturanyi yasinze arimo gutongana n'umugore twavaga mu rugo iwacu ninjoro tukagenda tukamuhondagurira iwe tuti uratubuza gusinzira nkane tukamudiha naho wehe urava hano uri muri ntabwo ari guca iwacu tutakudishe ngo inzoga zigushiremo kora kudihaga inzoga zikagushiramo ayiwe mana ayi twize kwambara ari uko tugeze mu kirokore tumaze gukizwa ubundi twambaraga amasengeri n'amatiriningi apana ibikote n'ibishakete kugira ngo mu mirwano hagatagira ugufata akakubaheraho ibyo bikote urakuri kofe wagiye none urabona turambaye dusa neza ayiga mana ahubwo wagira ngo agira ngo nushinzwe isuku mu murenge namwe murakina mana yanjye we byari ngombwa ko agakiza kaza mu Rwanda umwe yarembye ngo Afurika bayitaga igihugu cy'umwijima ne Afurika yavanye igihugu cy'umucyo abagabo n'abagore bakaluye imitima bapfukamiye Yesu Afurika bayitaga igihugu cyo ne Afurika katikuramo tukaririmbe ni n'ukuri kw'Imana turi ku ijambo ryo kuba icyaremwe gishya
ukurikije umuryango ufuka eh ugakurikiza uburanga aha ugakurikiza umugabane uvukamo eh n'urwanda uvukamo n'ahantu uri iyo mu gatemba nkware hasi ya mu manegeka nkubi y'ubutabona agakiza wari kuzapfuruhe yiwe Imana ishimwe yapfunyuye ibanga inaha ririhishwa munsi y'ubutaka mukabona akabuye ejo bundi tukambara tugacya tukajya ahantu ariko mu myaka 20 na ishize yo twari tumeze dute amavunja mbarika munera agenda kugira ngo arimo gutanga intashyo ariko Yesu wangenjute aye Yesu ko wangenje kuramaze kandi kuramame agakiza wampaye Yesu va mu byaremwe bishaje ujye mu byaremwe bishya va mu pagani winjire mu bukristo ntabwo tuje kuvuga iby'amadini idini ryiza se yewe niri ubusa kuri mu idini bitumye utaba inkozi y'ibibi niko muko reba hano turebana amvura kuri mu idini ko batishwe ugakomezwa kufite amadini wa pastor na wapadiri na bashehi ubuze kuba rubebe mu byaha tare tuje kukubwira ngo va mu kidini dini winjire muri kristo haleluya ubicyaremwe gisha ayiwe ndashima yesu inyange yanje cyane kandi ni wavuze ngo nasaba n'igikona cyose ari umukara ariko ngo gabice hafi ngo nasaba n'igikona cyose ari umukara yanje kiri igikona kimva rero gikona ururubwa rutugeza ahantu aho duciye hose baravuga ngo barukara baratambutse aho tunyuze hose ngo barukora ngabo baragiye ururubwa tuzarugeza he muri karitsiye tuzaruvana mu isibo tuzamukane mu mudugudu ururubwa rudukureho tuzamukane mu kagari twibirane kwa gitifu y'umurenge ururubwa ruzatugeza he igikona kiti none twakora iki inyange iti n'abanyamakuru n'abanyamakuru kwa hari ahantu hari uruganda ruhindura amabara reka tujye guhinduza amabara uru ruganda rw'urukara rutuveho igikona kitibishyura ngahe inyange iti n'abanyamakuru ko nta kiguzi kuri iyo mashini batanga nyamara kumwemerera kugeza Kuma ururubwa rw'urukara reka duhatane
Wanda was in the tape, Nukutunga and Masahayama weekend, Pugina Moment Gida, Nabasha in the Samaba. In Yaki, the Yaman fitted in Hebu, fitted the Sisu, the Takumans who come at Janet Chichi, Uruyan and get the Ramheads. Yamaha in the Samaba put it up a man. Amira, chimna bunu bishongo injira. Osha ko hinduza inji. Inya ngi tere kambaz. Iji kona chitu jenda nugu. Ha ko na mengi bishini machine hati he. Mungi na film. Iji kona chitu ni. Inya ngi filmi chitu nda masi. Ni yona out. Ali kuruga lumfu ya. Ni yona out ali kuruga lumfu ya. Ni yona. Oh,
mana w'imana inzira ni Yesu Shut up.
uyuramaze ndabwira muri karitsiye ko nahinduye amabara inyange ntinkurikire ntumurikire niba utewanje wanze ko wahindura hose igikora giti ndamaze kandi ka muntu n'umutima we ndamaze n'intungane abwira ishumire karindwi mubashaka ariko undi wabisomye arasabye ha toka niyo mpamvu mubona igikona ahandi ari umukara ariko ku ijosi ari umweru cyanze guhinduza amabara neza iri bara rivuga iki iri ryo ku gikona riravuga ngo nanjye mfite idini nsengamo ariko ahandi hose ni ugusambanya ni ugutegera ni ugutetura n'ubwomanzi n'ubumayi baba nanjye mfite amazina abiri izina ryiza ntiryabushije umukobwa kugira ngo koroha hinduka metanoia muhebwa yaravuze ngo metanoia metanoia vivakasha hindukira iri zina akakubwera uko kujya gusenga gusa ariko ubundi uri inkozi zibi nunapfa nta juru uzaba ngo ukarabe imbere ndatashye ngo ukarabe imbere nupfa ufite akakumweru gusa aka kananjye ndasenga aka kejo nzajya gusenga aka kamfite imirimo mu idini aka ntacyo kamaze impande nivuga cyangwa urupfu rugufashe abazimu bazakumanukana nza do ibi turavugira uzabibona urupfu rugukinza niho uzamanya amagambo twavugiye hano kizwa bamujire utindi ndiri ambara umweru w'ukundi aho utangira gupfundura amabara niko imana iricuza impamvu yagukujije ijosi ryawe rikaba nk'umunara amabara akagenda akagiriya amagi igikombe kagaterera igiriya imana iricuza impamvu yagukujije iyo igumye kukugira nk'amabara ubyoko uyu mwana uyu nyine agakanzu nta mwanzi agira uyu nyine agakanzu ubu niyo ajya gutereta uyafite abasore birukankana muri uyu mudugudu imana iricuza impamvu yagufushije uyu mwana ni umutagatifu ni umuziranenge uyu ubwami bwo mu ijuru kugira ngo n'umuntu ufite umutima nk'uyu mwana naho wowe ubitsemo impetezi mu mutima wawe ubitsemo ubugoryi ubitsemo ubusambanyi ubitsemo agakungu ubitsemo gutera amada abakobwa b'abandi bina cyangwa nawe ubwire wa muhungu ibi bintu wigize nk'ikimasa cy'umurenge reka nkubwire sha urabeshya iminsi y'umujura n'ingahe bazagufata bakujyane ku murenge bakudihireyo iwanyu bahazana impinja iryitonde wagira ngo naro bazakwereka uzamwa ubwo bwanwa n'ubukoboyi n'ubujyama n'ubusitare bizasitara muri uyu mudugudu uzaseba uzaseba tuje kukubwira ngo hinduka fata agakiza dore umutima wawe wasaga neza ariko aho umariye kuba mubi mpereza za ntuza we ijambo navugirwa hano imana risa neza nk'aya mazi ndetse
amazi rirenda ariko byagwa mu mutima wawe wakwigiza karaka kajya maze ligasanga bimshaha kangana none shaje ukagira mana ijambo rikagira mu mutima wawe ryasanga bimshaha mana ya da perasha risangamo umusinzi n'umusamba risangamo umwanganyi n'umujyoto risangamo umukozi mbibi ijambo Okay.
Thank you.